rubavu eh kandi twongere dushimire n'abantu batuye hano n'abantu beza imana ibaho umugisha nta kindi rero cyatumye aba badamu aba bagabo se n'abakobwa batandukanye abakozi b'imana tuza nta kindi twazanye twabazaniye amagambo y'ubugingo na magambo y'ubugingo numvise nabivuga buri ugiye kureba rero navanga umuntu agizwe n'uyu mubiri hari igihe avanga umutabare kanaka yitabye imana twahagira tugasanga ikibiri kirahari ariko ubugingo bwa bwagiye niyo tugiye gushyingura umuntu hari igihe tuva ngo umubiri wasubiye mu gitaka waturutse ngo ariko ubugingo bwasubiye ku mana yabo muhaye rero bigaragara ngo twe twaje tutazanye imifuka y'ibirayi tutazanye imiceri yewe nta kindi twazanye ahubwo twaje tubabwira amagambo y'ubugingo imana ishimwe cyane hari igihe petero yigeze kubwira kuganira na yesu yesu amubwiye amurebye abona ko yasubiye inyuma ati ese nawe petero urashaka kwigendera ndamubwira ngo twakuvaho tukajya kuri nde ko rufite amagambo y'ubugingo natwe twazanye amagambo y'ubugingo imana ishimwe cyane ni amagambo ubasha kumva muri wowe warucitse intege ukongerwamo imbaraga ni amagambo ubasha kumva udarufite ibyiringiro by'ijuru ukabigira wumvaga imibanire yawe n'imana itameze neza imibanire yawe n'abantu bitameze neza ariko wayumva ukumva urongera ugarutse ubaye umuntu imana ishimwe cyane munyemerero dusome ijambo ry'imana usanga mu rwandiko rwa kabiri pawulo yandikiye itorero ry'abikorinto igice ni icya kabiri pardon igice ni icya mbere uru rwandiko n'urwa kabiri igice cya mbere turasoma amagambo usanga ku murongo w'icumi niturangiza ndababwira ahandi turasoma imana yatishimwe cyane ijambo ry'imana mu rwandiko rwa kabiri pawulo yandikiye abikorinto igice cya mbere rwa kabiri igice cya mbere n'urwa kabiri igice cya mbere umurongo w'icumi aragira ati yaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kuturokora imana ishimwe cyane twongere dusome irindi jambo dusanga muri samweli wa mbere samweli wa mbere igice naho ni icya mbere umurongo turahera ku murongo w'icyenda tugeze ku murongo wa cumi na gatandatu ndabwira ngo dusoma kadusome mu izina rya yesu igitabo cya mbere cya samweli igice ni icya mbere umurongo w'icyenda haragira ati nuko bamaze kurya no kunywa hana ahaguruka aho bari bari ishilo kandi umutambyi yari yicaye ku ntebe ye ku gikomanizo cy'umuryango w'urusengero rw'uwiteka ariko hana yasenganaga uwiteka agahinda arira cyane ahiga umuhigo aravuga ati nyagasani nyiringabo nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu nzamutura uwiteka abuwe iminsi yose yo kubaho kwe kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe nuko akomeza gusenga atyo imbere y'uwiteka eri yitegereza umunwa we kandi muri uwo mwanya hanasabiraga mu mutima we iminwa ye ikanyeganyega ariko ijwi ntirihinguke nicyo cyatumye eri yibwira ko yasinze nuko eri aramubaza ati uzageza he isindwe ryawe mbese waretse vino yawe ana aramusubiza ati ashwi databuja ndi umugore ufite umutima ubabaye ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose ahubwo sutse imbere y'uwiteka amaganya mu mutima wanjye ntukeke yuko umuja wawe ari umukobwa w'ikigoryi kuko ibyo navuze kugeza ubu nabitewe n'amaganya kandi n'agashinyaguro bikabije reka dusome nanone aho inyuma gato umurongo wa 26 n'umurongo wa 27 umurongo wa 26 mu icyo gice cya mbere haravuga ngo uwo mugore aravuga ati nyagasani ndahi ubugingo bwawe ni njye wa mugore wari uhagaze iruhande rwawe bwa bundi nsaba uwiteka uyu mwana niwe nasabye kandi uwiteka yampaye icyo namusabye imana yacu ishimwe cyane haleluya imana ishimwe ku bw'aka kanya keza tubonye ngo tuvuge ijambo ry'imana ntabwo nshaka gutinda cyane ijambo nshaka kubabwira muri iri teraniro
Imana igukunda irashaka ko wanyuze nabi wongera kuwanyura neza Imana ishimwe cyane. Imana igukunda irashaka ko ahantu wanyuze nabi wongera kuwanyura neza Imana ishimwe cyane. Kuvuga ngo Imana iragukunda urebye twese turi umushinga w'Imana nta wavutse ku ruhari rwa papa na mama se cyangwa rwa guverinoma cyangwa rw'abandi bantu ni Imana yo mwijuru yashatse ko tubaho mureke tuyihereze icyubahiro. Kuburiho ntabwo ari abantu, kuburiho ni ukubera Imana, Imana ishimwe cyane. Noneho inzira wanyuzemo nuvuga ngo hari igihe umuntu anyura ahantu akahanyura nabi, hari igihe umuntu anyura ahantu akahanyura nabi, ariko Imana ishaka ko ahantu hanyuze nabi wongera kuhanyura neza. Hari inkuru y'umusazi umwe, abantu bajya bavuga ngo umusazi arasarakaga ku ijambo. Ni umusazi wajyaga atambuka ahantu, ariko yarangiza akavanga ahantu mpatambutse nabi, nk'uwanyura hariya ku isoko ryo hepfo hariya bari kubaka mu mujyi, ukazamuka wagera nko ku rusengero hariya kuri paruwasi ya Gisenyi. Umusazi nawe yarazamukaga yabageze nk'hariya akibaza atari ko ahantu mpatambutse nabi, atireka nongere nsubiremo, akagenda akaba yasubira nko ku isoko hariya atanu matambutse nayo nagomba kongera kubatambuka neza, akongera gatambuka yagera nko ku bisengera atewe ati byibuze noneho matambutse neza. Buriya igiye kureba hari ahantu twatambutse nabi, twatambutse nabi rwose, ukabona utaho matambutse nabi, waba ukijijwe waba udakijijwe hari ahantu watambutse nabi. Ndagira ngo mbabaze, ese abantu bari hano hari ahantu mwumva mwatambutse nabi? Korari twazanye ntahantu mwatambutse nabi, buri ku giti cyawe kumva ari ahantu watambutse nabi. Bayobozi ntahantu mwatambutse nabi, kabo taho matambutse nabi. Nta mwe muri hano ntahantu mwumva mwatambutse nabi? Ari abantu bajya bavuga ngo nta uva mu isata mwaye, uko byamera kose nta uzava mu isata mwaye. Ugize amahirwe wazamwara ariko ukongera ukahagaruka neza, ahantu watambutse neza ukangira ukahagaruka neza. Imana idufashe cyane. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Dusomye ahantu ageze kuri habiri. Hariya twasomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto, avuga ngo yaturokoye urupfu rukomeye, nanone yacyaturokora. Pawulo uriya ni umwe wicishije Stefano umudiyakoni wa mbere ari umupagane, noneho igihe kiragera arakizwa. Amaze gukizwa nibwo yabonye ko Imana ari irokora abantu, Imana yakishimwe cyane, abona ibintu bikomeye bitandukanye ariko Imana imunyuzamo. Ndashaka kuvuga ngo hari igihe umuntu aba yarabaye mu buzima bwa gipagani akaba yabusaziramo. Ndagira mbabwire ngo rwose iyo ni impanuka, kuvuka uri umupagani ukazapfura umupagani, kuvukira mu muryango mubi ukazapfa utageze mu itorero ryiza Imana, mbega ngo gutabari guhoza amarira ubu yahombeyemo. Ariko Pawulo nubwo yabanje kubaho nabi, ubundi yari Sawuli aza kuba Pawulo, icyama nawe nubwo yatangiye nabi ariko ukazarangiza neza, Imana ishimwe cyane. Ndashaka kuvuga ari abantu babateramenya n'Imana, ariko ahantu unyuze ukanyura nabi. Mu gihe twari abana turi batoya, hari umusore wari imbere yacu ho gatoya, ndibuka kwa mukuru wanjye bari babyaye muri batisimu, babazana inzoga n'injoro abantu baranywa barasinda. Uwo muhungu umwe amaze gusinda ajya mu rutoki akaza afata insina, yabona insina akagira ngo ni umukobwa, yabona insina akagira ngo ni umuhungu uje kumureba, ati nyamuneka tuburetse kunyegera twivuganiye twivuganiye, have. Ararasakuza mu rutoki bumukera bagira ngo iyo nsina bari kumwe ni umukobwa. Aho naho bukeye mu gitondo amubwiye ibyamubayeho aracika i Kigali, nawe yahanyuze n'abaho hantu. Hari igihe nawe ushobora kunyura ahantu ugasanga wenda bagutambukije hano bakujyanye ku murenge cyangwa ku karere wikoreye ibitoki wibye, aho hantu watambutse nabi. Hari igihe ushobora guca hano wikoreye ihene wibye bakayigutambukana hano wanyuze nabi. Hari igihe ushobora kubura ahantu bagufatiye kwa maraya cyangwa se ku mugore bagutahira ubukwe baragukomera, aho hantu nawe wahanyuze nabi. Ariko bigaragara ngo Imana igukunda irashaka ko ahantu wanyuze nabi wongera kuhanyura neza, Imana ishimwe cyane. Hari ahantu ushobora kunyura nabi kandi ukavuga itahantu manyuze nabi kubw'ibyaha byanjye,
kubuga mateka kubuga ibihe bibi ariko imana yo mwijuru ibishaka kongera kwanyura neza imana yakishimwe cyane ndashaka kuvuga ngo utekereze mu buzima bwawe ese koko ntarahantu njya wumva anyuze nabi kubera kutagira Yesu ariko Yesu arashaka kwanu wanyuze wamamaza satani ukora satani wongera kwanyura wamamaza imana imana ishimwe cyane hari umuntu ushobora gutambuka ahantu ugasanga hari abantu bagendana za gapoti kugenda nabira ntabe yabishobora akajya gutereta ati rwose undati Yesu ubwo ntunyanduza ese ntunteri ndatoya ubu mfite kapote ntacyuro ndashaka kuzasubira uvuga uti none mfite ijambo ry'Imana humura ndagukiza Imana ishimwe cyane hari abantu ushobora kuba aranyuze ufite amagambo yica mabi atari meza hari abantu bari abatigeze bagira amagambo meza bavuga amagambo ya moka amagambo yo guteranya amagambo ya mashyari amagambo atagira epfo na ruguru ndashaka kwanyura ujyanye amagambo y'ubugingo buhoraho Imana ishimwe cyane Imana ifite umugambi waba uri hano urumwe ari ukamenya ngo Imana yo mwiju ahantu nanyuze nabi irashaka kumanyura neza ari igihe mu buzima bwawe ushobora kuba arabanye n'umudamu wawe ariko mubana nabi abana mubana nabi ariko Imana yo mwijuru Imana igukunda irashaka kanu wanyuze bagutahiye amakwe ye midugudu yarateranye yewe gacaca zinaterana ariko no mwijuru bateranye babona ko ibintu bigomba guhinduka ahantu wanyuze nabi ukongera kwanyura neza Imana yatishimwe cyane ndongera kuvuga ku muntu wa kabiri ni umukristo rero uyu Hana yari ingumba ntabwo yabyaraga ariko aguma ku mana ye yewe Penina ngo yajyaga mubabaza iteka noneho igihe kiragera yajya no mu nzu y'Imana gusenga uriya Pastor Eli nayo ngo akamubona nk'umugore wasinze ariko igihe kiragera arabatireka da noneho Imana yamojeje arabavuga ngo ni nge wa mugore ari igihe cyakigera ariko Imana igahoza amarira y'umuntu hari igihe cyakigera Imana ikagabanya umusonga hari igihe kigera Imana igatabara reka mbabwire mwabarokoremwe reka mbabwire abantu basenga Imana ntamvura idahita Imana yo mwijuru hari ibyo yemera ko tunyuramo ariko igihe kikagera avuga ngo nibi nabyo nibihagarare wongere watambuke neza Imana yatishimwe cyane uriya Hana Nubango hari yabayo nta jambo yewe nta jambo afite imbere ya Penina yewe nta jambo afite imbere ya Eli nta jambo afite imbere y'abasengana kwiyego mu yasenga gahonda iminwa ariko Imana yo mwijuru imura mutabara nibwa muhaye umwana igihe kigeze ajya mu rusengero afite ituro ry'ishimwe yewe afite n'umwana nibwo yegereye Eli aramubwira ati Eli we ninge wa mugore icyama nawe Imana yaje gusubiza ukavuga ati ninge wa muhungu Ninge wa mugabo ninge wa mukobwa Imana ishaka kanu wanyuze nabi wongera kwanyura neza Imana ishimwe cyane hari igihe tuba mwisi abantu bakadushungera abantu bakabanga bizagenda gute ariko turi umushinga w'Imana uko tuzamera bizwi n'Imana Imana ishimwe cyane hari igihe ushobora kuvuga ngo ahantu watambutse nabi wongera watambuke neza natekereje ku bantu babiri nshaka kuvuga tugasenga Imana Imana ishimwe cyane Dawidi yagize ijambo ry'Imana yewe musukaho n'amavuta baramwimika bu mwami ariko amaze kumwimika ngo abe umwami yanyuze mu nzira zikomeye nashaka kuvuga hakeya hari igihe cyageze ari mu ishyamba yarahunze umwami Sawuli inzara iramukubita arangije atuma abagaragu be ati nyamuneka mugende mumbwire nabari nyamuneka fungurira inzara dutsinze mu ishyamba dufungurire nyamuneka bageze basanga nabari yasinze aratukana akora amahano barazayibwira Dawidi araba ati uwo muryango ndawurimbura ngaho tekereza awurimbuye se yari yarahinze kwa nabari awurimbuye se bafatanije guhinga awurimbuye se kubera iki inzara abantu b'Imana inzara ariko nashaka kubabwira hari igihe cyageze amaze kwicara ku ngoma aravuga ati ariko nta muntu wo kwa Sawuli wasigaye ngo mugire neza ku bwari Natani Imana yakishimwe cyane hari igihe unyura ahantu nabi ariko Imana yo mwijuru bati nubwo hanyuze nabi uzongera uhanyure neza ari ahantu tuba twaratambutse nabi ariko Imana yo kabya Imana yo kibitugira neza ikaba ngo watambutse nabi uzongera watambuke neza ati nubwo inzara yakwisha ariko uzongera urye hari igihe Dawidi nanone igihe cyageze ahunga umugaragu umuhungu we ageze mu buhungiro hari umusaza wamugaburiye aramugaburira ararya inzara intambara irangiye aramubwira ati nyamureka ngwino tujyane Yerusalemu ubu nubwo reba nari narabuze ibyo ndya ariko ndi umwami
bararirimba baracurangira umusaza atari kose umuntu acyashobora gutandukanya ibyiza aya majwi meza n'ibiryo biryoshye atijyana umuhungu wanjye kimuhamo uzamugira uko ushaka hari igihe cye kigeraho abantu b'imana umuntu akababazwa kandi asenga imana ariko imana yamwije kabiri uzongera usubiremo aho wanyuze nabi uzongera uhanyure neza imana yakishimwe cyane turi hano mu isi hari igihe duca ahantu tukahaca nabi ariko burya n'imana irababariye dukorera imana irabita ibintu bibaye uzongera ubikemo neza imana ishimwe hari igihe cyageze nanone Dawidi barimo amuhiga ageze ahantu batari ku isi wa wundi baririmbaga ngo yishe ibihumbi icumi Sawuli yica igihumbi abibonye atasi ndahava arisarisha ibikonda biramanuka birahoboba ibintu biracika ibindi birayoba bati mu gisore kigenda abona arahavuye ariko ntabwo yapfuye gihoboba ntabwo agipfuye akiri umusazi hagira uca ari igihe ucanu nabi ariko imana yo mwijire kavu tuzongera uhace neza imana ishimwe cyane ndashaka kubabwira musenga imana muyikomereho imana yacu icyo nshaka kubwira ni iki aho wanyuze nabi uyikorera uri umukozi wawe uyizera uyivuga ukababara bakaguseka bati imana senga iri hehe imana ye yarabibonye kandi aho hantu izongera hagutambutse neza izongera gutambutse neza muntu w'Imana ndashaka kubwira undi muntu wa kabiri ni umuntu witwa Yosefu Yosefu ndamukunda cyane yavuganye n'Imana agendana n'ijwi ry'Imana Imana imaze gukoresha inzozi uburyo bazamupfukamira akamwikubita imbere ariko igihe kigeze reka dusimbuke aragendagera kwa Potifaro ageze kwa Potifaro muka Potifaro ngo amubone abona n'umuhungu ukwiye gusambana na nyirabuja ariko undi arabyanga ajya mu nzu y'imbohe ageze mu nzu y'imbohe yewe arasuzugurwa igihe kigeze aribagirana rwose mu nzu y'imbohe ariko ngo umwamaza kurota inzozi farawo ziramuhagarika umutima baza kumubwira ati nyamara mu nzu y'imbohe hari umuntu ashobora kuzigusobanurira ngo bamuhubuzayo aje izo zaradusobanura umwami yumva nizo ariko arangiza avuga ati nyamuneka uyu muntu ukoze ibi bintu akambwira ibi bintu bikwiye gukorwa umuntu w'umwuka w'imana nk'uyu twamukura he aravuga ati reka nta wundi twafata dufate Yosefu abe ministre wa mbere w'intebe abe umuyobozi nta wundi uzinjira mu gihugu cyangwa gisohokemo Yosefu atamuhe uburenganzira baramwimika njya ntangara cyane ku munsi wo kumwimika bararebye bati ibintu byabaye ku uyu muntu nibirebire hari igihe imana igere bakabaru wanyuzemo nawe yakujya reka gutindaho ahantu bagukomereye ahantu wagiriwe nabi abati uyu muntu wamujyana mu nzu y'imbohe ni nk'imana yategekaga abana baramukomeye baravuga ngo nta bwenge agira bati nimumufunge nimugikubite imana yavuga ngo nawe mwongere mu mutambagize hahantu yanyuze amukomera ngo yashatse ufata umugore wa Potifar yongera hanyura mutambagiza noneho barangurura barangana bati uyu muntu arakomeye uyu muntu ni umunyabwenge uyu muntu aruta abandi bantu ni premier ministre mw'Egiputa mbega bagira ibintu agenda amuvuga bitandukanye ibyo nabyo birangiye bati atazongera kugira umuntu umubeshyera ngo yafashe umukobwa w'abandi bamushingira umukobwa umwe nanone mwiza cyane baramushingira imana yakishimwe cyane ndashaka kuvuga ngo kumenya ukorera imana aho unyura usuzugurwa hari igihe kizagera wanyuze bagutuka ukanyura bakuba baguhesha baguha icyubahiro bavuga ngo imana y'umuntu irakomeye imana yakishimwe cyane imana yaturokoye nanone iracyaturokora imana yadutabaye nanone iracyadutabara ndakubwira ngo iyi mana ntuyitakarize icyizere niyo kwizerwa ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomera imana yakishimwe cyane reka nkubwire ngo ako gasuzuguro satani yaguhagurukirije akagusuzuguza ukabura ijambo ukabura agaciro ukambara ntuberwe ukarya ntuhage ukaryama ntusinzire ukiga bikananirana ugakora amasaro ugasa nkubika mu rugo rutobotse yewe mugasangwa icyo ry'imigane abapfumu bakakubesha bakakurya ibyawe yewe ntacyo utakoze ariko wabuze amahoro ndashaka kubwira ngo imana yo mu ijuru yakubonye ibona umubabaro wawe irabanga uyu muntu aragomba kuruhuka ahantu yabaye nabi ahantu yasufuriye ahantu yatesekeye abantu bamutahiye ubukwe bakamutuka imana irashaka kugu
tubura muntu b'Imana Imana yashakugira neza ibyakubayeho byababaje Imana nabwo uri umushinga wa nyirakanaka na kanaka uri umushinga w'Imana Imana iri mu ijuru irashakongera kukugirira neza irashakongera kugira neza ese abantu bari hano bumva Imana yakongera ikabagira neza ikabagira neza warasuzuguwe bihagije warakomeye bihagije bakuvuze bihagije ariko ibyawe byageze mu ijuru Imana yashakugira neza hari abantu bari hano bashaka ko Imana yabagira neza muzamura ikiganza Imana ikabatabara Imana ikabakiza urubwa Imana ikabagira neza igahindura amateka ibyo bakuvuze ibyo wakoreweho hari abantu batekereza imiryango y'iwabo yatekereza byose yamukoreye yatekereza ibyo nyina yamukoreye yatekereza inkoni yakubiswe yatekereza imutima w'uburyo umuruhije yatekereza imibereho akumva n'ikivu yakijyamo ariko kwiyahura mu kivu iyahure kwa Yesu Imana iragutabara Imana itugire neza cyane reka mbabwire ndagira ngo dusenge Imana abantu bumva imitima yabo irushe imitima habyiringiro by'ijuru nabyiringiro byo kubaho ariko Imana iracyafite uko yakugira zamuri ikiganza cyawe dufatanye gusenga Imana zamuri ikiganza cyawe dufatanye gusenga Imana Imana yacyafite uko yagutaba Imana yacyafite uko yakurengera baririmbye muhaguruke mukora uruziga hano hagati dusengera abantu b'Imana mukora uruziga hano dusengera abantu bari mu bwihebe bumva rwose ko nacyo yemariye babuze ijambo Imana ikurema ntawe Musa naguri Pilate reka naguri fotokopi indi muntu reka uri originale ariko isi ya none Satani agutesha agaciro Imana yashakugarukaho abantu b'Imana Imana yashakugarukaho izina rya rikanduka mu gitabo cy'ubugingo Imana yashakugarukaho Imana yashakugarukaho mureke dusenga Imana abantu bashaka ko Imana yabagarukaho bageze ahantu hakomeye murambura ikiganza mwongere murambura ikiganza muhagurukaho muri muhaguruke umwanya wanyu muhaguruke Imana ibagire neza cyane muhaguruke abantu bashaka ko tubasengera amazina bakandikwa mu gitabo cy'ubugingo abantu bakeneye amahoro bakumva bashaka kuruhuka mutere intambwe muze hariya Imana ibagire neza cyane mutere intambwe inzira irahari mugende basengere turingingira Imana abakozi Imana bahagurutse mutere intambwe muze abantu batarakizwa bashaka gukizwa mutere intambwe muze abantu bashaka gukizwa batarakizwa n'abandi bari bakizwa bakagwa Imana yashakugarukaho ahantu wanyuze usuzugurwa ahantu wanyuze ukabura ijambo Imana yashakongera kuwanyura neza uri umushinga w'Imana ibyakubayeho babaje Imana yo mu ijuru Imana irashaka kongera ukatambuka neza ukongera ukanyura neza Imana ikanezererwa iri mu ijuru reka nkumbwire amazina bakwise hari bagacinya njugi hari n'izindi yewe reka mbabwire barutema yeze n'abandi ariko mbabwire ayo ntagara amazina yo mu ijuru hari Imana iri mu ijuru ireba amazina yawe hari ibyo yakuremeye hari ibyo yaguteganirije ngwino tugusengera Imana ibahe umugisha mutere intambwe muze tubingingire Imana muze tubingingire reka dusengera aba bantu bashaka gukizwa ari ubwambere n'abandi baguye tubingingire Imana tubereke Imana mutangire kubasengera mutangire kubingingira nawe watukanye hondeka amaso yawe ubwire Imana uti Imana mbabarira nanyuze muri karitsiye nabi kubera umusinzi yewe Imana dufashe hari umugabo kuri bonano wari ukomeye yagiye kunyara agira ngo agiye gufungura ibiseri ipesi rya risani yifungura ipesi ry'ishati aba ari byo afungura arangije aranyara ubwo nawe ngo yabitunganije ngo yarize ngo ni umuntu ukomeye agiye gufungura ipesi rya risani yifungura iry'ishati arangije aranyara aho nawe yahanyuze nabi nawe birashoboka ko ari aho wanyuze nabi ngo tugusengere muntu w'Imana ari aho wanyuze abantu barabibona nawe urabimenya ibyibutse nawe ukorwa n'isoni ngo tukwingingire Imana Ngwino tugusengera Imana Imana igufashe Imana ikugire neza cyane reka dutumire umushumba w'itorero ry'akarere aza asengera aba bantu narangiza gusengera aba bantu nanjye ndasengera abakristo bari hano banyuze ahantu nabi ariko bashaka kongera kubatambuka neza Imana idufashe cyane abakristo banyuze ahantu nabi kandi bakijijwe Satani akabasuzuguza akabatesha agaciro ndashaka kubabwira ngo mwanyuze nabi Imana yo mu ijuru yahindura mukongera mukatambuka neza reka basabe wa Kristo namwe muhaguruke mwumva mushaka muterana nanyize na Imana horera ndashaka kuzongera kwatambuka neza uhagare mu mwanya wawe uhagare mu mwanya wawe mukristo yanyuze ahantu akababara akabashaka kuzongera kwatambuka neza nawe turamusengera
Pastor umushumba wacu wiyitoro rya karye gusengera aba bantu abihanya rubugambere muzamuri kiganza abihanya rubugambere muzamuri kiganza bimwapfukamye abihanya rubugambere muzamuri kiganza abapfukamye abihanya rubugambere muzamuri kiganza abihanya rubugambere muzamuri kiganza muzamuri kiganza aho mwanyuze nabi Imana yashaka ko muhanyura neza igihe cyanyu cyabaye kibi Imana yashaka kugihindura mumanura kiganza abari bakijwe bakagwa nanywe muzamuri kiganza abari bakijwe nanywe mukagwa Nangu muzamuri kiganza namwe imana yabari umushumba giye kubasengera narangiza baraberekaho bajya kubagira inama nangi ndasengera mu kipuka myamaze kubasengera nangi ndasengera ba Kristo bashaka ko abantu banyuze nabi bongera kwatambuka neza imana igwe umugisha mwami imana yacu oh haleluya utangajwe n'urukundo rwawe rwinshi haleluya usumba izuba rusumba kwezi nikuzima rugerayo oh mwami uzutwihanganira uko bwije nuko bukeye oh mwami aba bana bacu bapfukamye Yesu Nazareth baba barapfuye bakarembuka ariko ntabwo wabyemeye kuko aho banyuze nabi bashaka kuzahanyura neza kuko aho basebeye bashaka kuzahanyura bari muvuza impundo kuko aho mana bakubitiwe bashaka kuzahanyura bavuga ubutumwa bwiza ibyaha byabo ni byinshi kandi byazemejwe n'ijambo ryawe bituma bava no mu ntebe zabo baraza barapfukama tubarambitseho mana ibiganza mu izina rya Yesu Kristo imana y'imbabazi ubabarire nk'uko ibyo banyuzemo byose no kubera satani no kubera imyuka mibi no kubera koshwa n'umubi ariko muri aka kanya baciye bugufi cyane kandi barababaye cyane bifujije yuko wakongera kandi ukabababarira bakongera kandi bakabyuka abari baraguye baraba Kristo bakongera kandi bagasubira mu nzira nyayo kandi nanone n'abatari bazi Yesu uwariwe batigeze bamwakira aribwo bwa mbere nawo mana turabasengeye ngo uhereye none ubakure mu bwami bwa satani ubajane mu bwami bw'umwana wawe ukunda kandi ubandike mu gitabo cy'ubugingo uno munsi mana bahindure identite yabo bitwaga abo kwa satani none baritwa abana b'Imana bitwaga abo mu mwijima none babaye abo muco bitwaga abo mu bwato bwa satani ariko bagiye mu mudendezo w'abana b'Imana turasenze cyane mu izina rya Yesu Kristo ngo amaraso yawe abatwikire amaraso yawe aboze amaraso yawe abahumanure uka wawe wera aze atunganye bidatunganye mu bugingo bwabo mu izina rya Yesu Kristo baje guhaguruka ngaba bayibyaremwe bisha bumva baruhutse mu bugingo bwabo kandi bahereza amahoro menshi asendereye mu mitima yabo nibava hangaha bajane inkuru nziza aho banyuze hose baseba bafite isoni bihishahisha banyure batanga ubutumwa bwiza bavuga ati twahuye na Yesu umwana w'Imana yatubabariye ibyaha byacu natwe tugiye kumukorera kandi bahereza imbaraga zo kubakorera koko ko bazagukorere mu buzima bwabo bwose kugeza igihe bazarangiriza runo rugendo rwo muri isi bakise ubugingo bwabo bazahabwa ubugingo buhoraho ndagushimiye Imana kubikoze kandi nanone Imana saba bapfukabye dusengeye bonyine hariho n'abandi hirya no hino nabo badashoboye gupfuka amahangaha nabo turabasengeye abasigaye mu mago nabo turabasengeye abari hirya no hino batazi ko n'ijambo ryawe rivugwa nabo turabasengeye ukuboko kwawe kwiza kuzabazane turasenze cyane umuntu wese wakandagiye muri iki giterane yumvijwe ryawe rimwongorera kandi ahunga umujinyi uzatera ahabwa ubugingo buhoraho ndagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu witeka mana yacu turasengera abakristo mana bagukorera bakiranuka bagendera imbere yawe mana bahuye n'ibikomeye bahura n'amateka atandukanye mana bagira ibyo babura kandi bari babikwiriye ariko uyu mwanya mana kubwa ijambo ryawe hari abantu bagiye basebirana kandi ari abana bawe ari abantu bawe ariko ije rigaterana ngo abantu banyuze nabi reka bangire banyure neza ndasengera abagabo bagukorera mwami bitirwe izina ryawe aho banyuze nabi
Imana uri mwijuru arabibonye abagore banyuze nabi uri mwijuru abibonye bagatukwa na ruwari bafitemo agasuzuguro atihamagariye none uyu mwanya mana turasengera abakobwa turasengera abahungu ramuri kiganza cyawe abaramaze kuri byiringiro baka